igicamunsi cyiza igicamunsi cy'umugishancuti bakunze iwacu nkoramutima mudahwema kudutega amatwi aho muherereye mu bice bitandukanye turi ku gicamunsi cyo ku wa kane tariki cumi n'umunani z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane ngarutse kuri iki gicamunsi nzanye amakuru agiye kwibanda ku nambara ikomeye ikomeje kurushaho Guca ibintu hagati yumutwa M makumya na gatatu ndetse n'igisirikare cya Congo e ibintu byahinduye isura inambara yongeye guca ibintu muri tertwari ya masisi muri ya Ruturu amabombe guhera saa kumi n niminota 45 inde yongeye gukara ingabo za leta y'ikintasa zonge kugaba ibitero bikomeye cyane kuri M makumya na gatatu ni nyuma yuko na minisitiri witumanaho akaba n'umuvugizi. wa guverinoma ya kongo bwana patricke muyaya yashyize ukuri ahagaragaza akavuga ko bagiye kugaba ibitero bikomeye cyane bigamije gutsinzura no kurimbura burundu m makumya n gatatu patrike muyaya yabitangarije mu kiganiro n'itangazamakuru ubwo yashyiraga ukuri ahagaragara akagaragaza ko n'ubundi leta y'ikinshasa ibizi neza ko irimo guhangana n'ingabo z'ubugande updf ndetse n'iz'u rwanda rdf patrik muyaya yashingiye kuri raporo iherutse gushyirwa ahagaragara n'imuguke z'umuryango w'abibumbye zagaragaje ko ngo urwanda rufite abasirikare bari hagati y'ibihumbi bitatu ndetse n'ibihumbi bine bari ku butaka bwa repubulika demokarasi ya kongo ngo ndetse aba basirikare bakaba ngo baruta ab m3 bivugwa ko bari hagati y'ibihumbi bitatu kuri ubu ngubu u rwanda ruhakana ibyo birego rukagaragaza ko nankunga niimwe ruha m ahubwo kombwa k ariyo icumbikiye inyeshyamba z'umutwe wa fdrr zigizwe ahanini n'abasize bakoze jenoside mu gihugu cy'u rwanda drongcnd na kan kuri ubu ngubu imibombe ibisasu bikomeje kurushaho guca ibintu abasirikare bagera kuri batandatu ba m barashwe barakomereka ni imirwano yongeye kubura ibera mu duce turimo kibabi ibera mu duce turimo kabati gasake binavuga ko iyi mirwano yafashe agace gatoya kari hariya mu gace ka rubaya ahasanzwe hacukurwa amabuye y'agaciro ya korota guhera saa kumi n'imwe za mu gitondo iyi mirwano bivuga ko ingabo za leta y'ikinshasa arizo zagabye ibitero bikomeye cyane agati mu masaha agera kuri atatu bivuga ko m gatatu yari imaze gutakaza abasirikare batatu bari bamaze guhitanwa n'ibisasu byo mu bwoko bwa bm byaturukaga ku musozi muremure wa ndumba hariya mu majyaruguru ashyira amajyepfo y'umujyi wa sake mu birometero makumyabiri na brindwi winjira mu muji wa goma amakuru ava muri ibi bice avuga ko abasirikare benshi baakomerekeye abandi bakirukanka dere ko ibi bitero byaje nyuma yuko e m yari yamaze kugaragaza ko nayo igiye kwataka igafungura umuhanda uva hariya ibutembo werekeza mu gace kakanyaba yonga bivuga ko m yari yamaze gutegura uburyo iri buhagabe ibitero ariko ubutasi bw'ingabo z'uburundi babimenya hakiri kare ni ko kugaba iki gitero bashaka kuburizamo ingabo za m ngo zari guhaguruka mu gace ka minovo zerekeza ibweramana bivuga ko ahangaha ibweramana naho ibitero bikomeje kuhagwa uko bwije n'uko bukeye kandi bigakorwa n'ingabo za leta y'ikinshasa bagamije kuzi bira bashaka kwica emu makumyabri na gatatu kuko kuri ubu ngubu ino mirwano ikomeje gukara mu gihe impande ebyiri zihanganye zari zimaze iminsi zisabwe na leta zunze umwe zaamerika guhagarika imirwano ndetse bikavuga ko m kattu yemeye ko izahagarika imirwano mu gihe icyo ari cyo cyose leta y'icinsasa n'abayifasha nabo bazaba bamaze gushyira hasi imbunda batakigaba ibitero mu bice bigiye bitandukanye reka tugarukeku kuri iteye agahinda inkuru y'imyigaragambyo ikomeje kuba mu murwa mukuru wa kenya hariya inairobi igipolisi cya kenya mu guhagarika abigaragambya bivuga ko kimaze guhitana abagera kuri mirongo ine abandi benshi bakaba barakomerekeye muri iyi myigaragambyo ni imyigaragambyo yatangiye mu cyumweru gishize aho abigaragambyaga bamuganaga itegeko ryari ryamaze gutorwa na leta ya kenya yo kuzamura imisoro abigaragambya barigaragambiwe je batwika indege batwika ibikorwaremezo binjira mu nteko nshingamategeko bashwanyaguza ibikoresho byabo nibura abantu mirongo itanu nibo imibare irimo iragaragaza ko bamaze guhitanwa n'iyi myigaragambyo ku munsi wejo abigaragambyaga bamaganaga perezida wa kenya bamusaba kwegura dr william ruto bamusabaga kwegura ngo nawe ukuntu yakemuye iki kibazo cyabigaragambyaga ntabwo bigeze bacyumva nibura imiryango y babuze ababo barimo kwihanganishwa kenya iri mu kwezi kw'agahinda by'umweruko perezida williamu ruto ari muri mpanda igoye abaminisitiri barimo barareguzwa uko bwije n'uko bukeye abasesenguzi mu bya politike bakagaragaza ko nka gikozwe kenya ishobora kwisanga yasandaye bitewe n'uru rubyiruko uko rukomeje kwiyagaragamya uko bwije n'uko bukeye ubu ikinyamakuru fox gisanzwe gikomoka muri leta zunze ubumwe za amerika cyamaze gushyirwa mu majwi mu baba bashyigikiye uru rubyiruko rwigaragambya ngo iki kinyamakuru kirimo kubatera n'inkunga by'umwihariko umuyobozi wa polisi uyu nta wundi ni dorukarasi kandi kiri ko mu itangazo rye yashyize ahagaragara kuri kuwa gatatu nk'uko tubikesha leta z'ikinyamakuru cy'abongereza yagize ati dufite amakuru yizewe ko imitwe y'abagizi ba nabi iteganya kwifatanya n'uri rubyiruko bakagaba ibitero mu bice bitandukanye ndetse twiteguye gukoresha ingufu zose mu gushwanyaguza abari bo bose bagerageza kwinjira muri uyu mujyi wa nayirobi bigaragambya mu mezi ashize haminsihari hamaze iminsi bivugwa ko imyigaragambyo ishobora kuzafata inera ikomeye cyane ndetse imyigaragambyo ishobora kuzafata igihe kirekire itara hagarara dereko abigaragambyaga uru rubyiruko nima yuko rwigaragambije rusaba ko imisoro yakurgoho ni watoye itegeko akabihanirwa ubu abigaragambya noneho bahinduye umuvuno barashaka ko president kiseke president dr William Ruto ariwe wegura kuri uyu mwanya wo kuyobora iki gihugu Kenya amakuru ka Kandi akomeje kuvugwa muri a karere da bigari nuko leta zunze umwe za amerika ku wa gatatu zatangaje ko zongeye iminsi cumi n'itanu y'agahenge hagati y'ingabo za leta y'ikinsasa ndetse na m makumya na gatatu amerika yemeje aya makuru mu itangazo ryasohowe na martini Mira umuvugizi wa ministiri w'ubanye n'amahanga wa leta zunze umwe zaamerika ni muri iryo tangazo washingiton yasabye impande zihanganye muri rdc ndetse n'abantu batandukanye bo mu karere kuburizamo bakb zamo intambara bagatanga agahenge amerika kandi ivuga ko igikomeye ikomeje ukora, gukora ari ugukora ibiganiro bigomba guhuza u rwanda ndetse na rdc nangora na mu rwego rwo gushyigikira ingufu za dipolomasi zigamije gucubya amakimbirane ya kigali ndetse na kinshasa biciye muri gahunda y'ibiganiro bya nayirobi ndetse na irwanda tariki inye nyakanga nibwo leta zunze umwe zaamerika zatangaje ko hagiye kuba agahenge gusa akani agahenge katigeze kamara n'iminsi ibiri kuko ku wa kane mu masaha y'umugoroba nibwo impande ebyiri zihanganye zatangiye kurasana icyo gukora aka gahenge kanenzwe kaninzwe n'abakurikirana hafi ibibera muri kongo batagaragazaga ukuntu leta y'ikinshasa ari yo igaba ibitero kandi ikabigaba kuri uyu mutwa m makumyari na gatatu amakuru avuga ko igihe icyo aricyo cyose m makumyabi na gatatu ngo yagabweho ibitero yiteguye kwirwanaho kandi ikirwanaho mu buryo bwa kinyamwuga ubu amakuru avuga ko muri teritwari yamasisi mu ntara ya kivu y'amajyaruguru hakomeje gushyirwa amabombe menshi hakomeje gushyirwa ibisa rutura mu rwego rwo gutegura ibitero bikomeye cyane kuri izi nyeshyamba za M makumyabiri na gatatu minisitiri wubanye n'amahanga wa repubulika demokarasi ya kongo aherutse gushyira ukuri ahagaragara agaragaza ko leta itazigera igirana ibigana na m makumyabii na gatatu ahubwo bagiye gutangiza operasiyo ikomeye cyane operasiyo yo kurimbura mu makumyabiri na gatatu ku kiguzi icyo ari cyo cyose bizasaba biteguye gucana amabombe biteguye gucana ibisasu bakirukana izi nyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu ni ibyo leta y'icinsasa ivuga nyuma yuko leta yatangaje ko igiye gukora operasiyo zigamije gutsinsura burundu imitwe yitwaje intwaro ubutegetsi bwa repubulika ya demokarasi ya kongo bwatangaje ko bugiye kugaba ibitero simusiga bigamije kurimbura burundu imitwe imaze iminsi yari yarawugarije uburengerurasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo by'umwihariko bagahera ku nyashyamba z'umutwa emu makumyabiri na gatatu amakuru aturuka muri ibi bice ni uko yashyizwe ahagaragara na patirike muyaya aho yavuze ko igisirikare cya kongo efadirese kigiye gukora operasiyo ikaze yo guhashya imitwe yitwaje imbunda irwanira mu burasirazuba bw'iki gihugu muyaya yatangaje ibi abinyujije kuri radiyo na televiziyo b'igihugu rtnc aho yavuze ko inama Inyama y'abaminisitiri yateranye kuwa gatatu w'icyumweru gishize, yemeje ko Fardese ishyikirwa n'abawa zarendo igiye gukora igitero simusiga gihashya umutwa M23 na gatatu mu Kivu ya Ruguru, IDF mu ya Ituri. Muri iri jambo, ye muyaya, yavuze ko kandi Fardese n'abayifasha kurwanya M23 na gatatu bagomba kwirwanaho mu buryo bwose. kubohoza ibice umutwa M23 warangije maze gufata muri territoire ya Ruturu masisi ndetse no muri Nyiragongo yagize ati inama y'abaministeri yemeje ko ingabo z'igihugu cyacu zigomba kwinjira mu ngamba zitandukanye bahangana n'umutwa M23 nyuma y'iyo nama ahagana isa y'umugoroba mu mpera z'iki cyumweru dusoje habaye imirwano ikaze hagati ya M23 ndetse ndetse n'igisirikare cya congo efade n'imirwano yabereye mu duce turimo bishukwa uduce turimo kimaka ndetse na kateku utu tukaba uduce twunamiye umujyi wa sacyi sake kandi ni umujyi wamaze gufatwa na emu makumyabiri na gatatu mu gihe imirwano yari maze iminsi cumi n'itandatu ni ibitero ni mkumyab gtu yagabweho hakoreshejwe ingufu za gisirikare imasisi ahitwa ikisuma ikibabi ndetse na bushingiro mu birometero bitatu uvuye muri santeri ya tungo muri teritwari ya rucuru naho amabombe akomeje guha isuka uko bwije n'uko bukeye amakuru dukesha abaturage Batuye ibi bice avuga ko ibitero bya ingabo za leta gabga bikomeje kugabwa uko bwije nuko giye kandi leta irimo iragaba ibitero mu rwego rwo kureba ukuntu, ukuunu sekirite kuko kuri ubu ngubu leta yigaragarizwa ko izahanganwa. izahangana n'umutwe wa m 23 gatatu ku kiguzi icyo ari cyo cyose perezida kisekedi yiteguye kugitanga ariko atazigera agirana ibiganiro na m 23 gatatu reka dukomereze muri leta zunze umwe zaamerika aho ibinyamakuru bitandukanye byicaye birandika bigaragaza ukuntu perezida wa leta zunze umwe zaamerika jo biden yamaze kugaragarwaho covid cumi n'icyenda amakuru yamaze kumenyekana amakuru inkinya cya yanditse cyatangaje ko wahoze Perezida uya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trumpu ari mu biro by’umukuru w’igihugu cya Amerika ndetse ubu ngubu ari muri White House avuga ko Donald Trumpmpu yaba yararwaye indwara idakira yara, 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 y’umutima. Kuri ubu ngubu amakuru dukomeje kwakira amakuru aturuka hirya no hindu nuko Bideni w’imyaka. mirongo inani n'itatu ya nya yimwe kovide cumi yarwaye kovide cumi n'icyenda kuwa gatatu tariki cumi na zirindwi ku kwezi kwa karindwi bibiri na makumyabiri na kane ubwo agiye mu bikorwa byo kwiyamamaza mu ntara ya lasi vegasi umuganga ukurikirana umukuru w'igihugu uyu akaba ari kevin oconono yavuze ko biden yerekanye ibimenyetso byo kwandura icyorezo cya kovide cumi n'icyenda aho yavuze ko uyu muyobozi yabigaragaje nyuma y'uko akorewe isuzuma mu gitondo kare ubwo bari bagiye gufata rutema ikirere, ibi byateye. Perezida Joe Biden, kutavuga rumwe, yari yateguye iki gikorwa cyo kugana muri iyi nara gusa cyahise gisubitwa uwo mwanya. Abanyapolitike batandukanye bakomeje kumusaba kuva mu guhetenera indi manda. harimo admin adiminisitafu umuyobozi w'inteko Ishinga Amategeko ya califoromya uvuga ko ibyabaye kuri perezida bideni byamuteye uguhumeka byamuteye uguhumeka gukemanga ubushobozi bwe bwo guhangana na Donald tarampu yakomeje avuga ko perezida Joe jorobayideni yafashwe yafashijwe byinshi igihugu kandi ko byaba byiza akomeje ku mashusho akomeje iyi shusho nziza maze akereka isi yose ko yiteguye guhinduka kandi agahinduka ku kiguzi icyo ari cyo cyose leta ya musaba perezida ubadeni we yavuze ko kuva kuva mu mu bice birimo kuva mu bice birimo

hagati ya leta zunze umwe za amerika ndetse n'uburusiya intambara ikomeje gukomera intambara ikomeje kurushaho guca ibintu em makumyabi na gatatu nayo irimo irasana n'ingabo za kongo kinshasa abasesenguzi mu byaporitike abakurikiranira hafi ibibera kuri buno butaka barimo kwemeza ko mu gihe nta kintu cyaba gikozwe intambara yakongera gukomera intambara yakongera kurushaho guhidura isura kuko m makumyab gatatu irimo irategurirwa amawoperasiyo akomeye yo kuyirimbura burundu bigizwemo uruhare n'ingabo zaturutse muri pakisitani amakuru yamaze kumenyekana ko nyuma y'uko leta y'ikinji asa ikomanze ku ngabo za cadi ntizigere hano ku butaka bwa leta y'ikinji asa yamaze kumanura umucanshuro ukomoka muri pakisitani umucanshuro ugiye kumufasha mu kwirukana emu makumyabii na gatatu ndetse n'imizi yayo perezida wa repubulika demokarasi ya congo feliisi antoini kisekedi kirombo akomeje kugaragaza ko ibirimo birakorerwa aha ngaha ari amateka akomeye cyane kuko emu makumya na gatatu urimo uragaragaza kuri ubu ngubu iko ubonye ushobora gushiduka yakurituriyeho imisozi izi nyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu zigaragaza ko zizarwana bakakugeza ku munota wa nyuma ariko nazo zitazigerazigerana na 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 ibiganiro na m 23 ahubwo hazakomeza kwifashishwa ingufu za gisirikare mu gukemura no mu kurimbura ikibazo cy'abarwanyi b'umutwe m 23 bigize akara hakajya he uko bwije n'uko bukeye bagaragaza ko batiteguye kuba bashyira hasi imbunda mu gihe icyacyo cyose bataragirana ibiganiro na perezida Felix antoini kisekedi ibinyamakuru bitandukanye birimo kivu moning posite ibinyamakuru birimo bwiza bbci ndetse na emuri wanu bivuga ko ibinyamakuru byose byamaze gushyira ukuri ahagaragara kandi bakabitangaza nyuma yuko emu makumya na gatatu yari maze amasaha makeya bivugwa ko yatakaje abasirikare benshi bishwe n'ingabo za leta y'ikinjasa mu mirwano ikomeye cyane yasakiranishije izi mande zombi tuti bakunzi bacu muduteze amatwi aho muri mu bice bitandukanye n'iby'agaciro gakomeye cyane reka nkusabe wikandire kuri subscribe ubundi amakuru yacu uyakurikirane uko bwije n'uko bukeye